Twerekeze mu ikipe ya APR Football Club. Twese twagiye tubigarukaho uko yatangiye saison. Niyo kipe yabonaga iyo itangiye saison yiteguye. Yiteguye, yabonye ko yabonye umwanya munini. Pre-season yo kwitegura, akina amarushanwa mpuzamahanga hakiri kare, abakinnyi yari yaraguze, uburyo wabonaga structure, bavugaga ibigwi byayo. Ariko tukavuga ati: "Bantu banjye, murimo kuzana abanyamakuru mu ikipe yanyu mukabiyegereza, umunsi mwashwanye bazabageza habi." Bazabageza habi. Abo banyamakuru baguraga abakinnyi, abo banyamakuru nyine Tukavuga bari ati, barageze mu mu neza makipe indani. bagiye bajyamo, ntawe wigeze uteza ikipe imbere. Ikipe bagiyemo zose usanga ari ibinyabibazo. Tukabivuga, umwe akaza ati: "Murimo muraturwanya, muraturwanya nuko mwabuzemo namwe winjirira." Ngo nuko twabuze ibyo turyamo. Tubavuga ati: "Bamwe mwabaye muri Rayon Sport, abandi mwagiye muri za Polisi, mwanyuze muri izi n'izi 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 zose, ko nta na kimwe mwageze muziteza imbere uretse kuzivuga mubahesha, mwazatsindwa mugatangira gushaka aho mubyegeka." Amakosa yose ko mwagiye muyavugiramo, mukabona ko uwo mubuze mwese mutajya kuryana. Ibyo rero twajya tubitunga intoki. Munyamakuru warebye ibyo ubamo ugahunga, ikipe igakora ibyayo, wowe ukajya umenya amakuru gusa, ugatangaza amakuru. Ubwo rero APR mu by'ukuri yatangiranye iyo nkundura y'abanyamakuru yo kubaka ikipe mu buryo bw'abakinnyi, ariko ko yiyubaka no mu twavuze Kiyovu banyamakuru. Sport abahariye Juvenal Oya, rwose. yiyubatse mu buryo bw'abakinnyi, abatoza, yiyubaka no mu buryo bw'itangazamakuru. Kugira ngo Wenda bazagende bayirinda mu buryo ubu cyangwa se ubu ngubu. Abo banyamakuru mu kwiyubakamo rero nta kindi bakoragamo, bo kwari ukubaha umwanya nabo wo kurambagiza abakinnyi batandukanye baza mu ikipe ya abari APR no gutaka ibidahari. Football Club, no gutaka ibidahari. Mwese murabizi, ntawe uri bubigarukeho uko inkundura yabayeho ku ikipe ya APR yaje ku ubuyobozi bwaje guhinduka, ariko bugahindukana n'abo banyamakuru nabo basa naho baburamo ijambo. Ibyo mwese murabyibuka. Hanyuma ibyagiye bikorwa nyuma, ndavuga nyuma y'iyo nkundura y'ubwo buyobozi bushya bwari bujeho, nta kaboko k'abanyamakuru kari karimo. Bishoboke ko ari abandi bantu batari abanyamakuru, ariko akaboko k'abanyamakuru ko kari kacitse. Umutangazaji ubwo uraza kumfasha. Ubwo ndavuga abakinnyi bamwe bari baguzwe bivugwa ko harimo akaboko k'abanyamakuru. Hari abari bamaze gusezererwa barimo Kidebere ndetse na Godwin Odibo, ariko hakaba hari abari bahasigaye birumvikana. Hakaba noneho abandi nabo bari bagiye kugurwa, ariko noneho ka kaboko katarimo. Ubwo ababaguze nabo simbazi. Ni abayobozi nyine. Ubwo ni abayobozi Kuko cyangwa baravuga bafite ati, "Twarapfunyikiwe, cyangwa bafite abo ntabwo bizeye." twongera kubaha ijambo. Urumva, hari abahindukiwe nyine bavuga ati: "Aba nta jambo twongera kubaha," Nta kuko jambo bari icyo twongera kubaha. baduhemukiyemo. Bagura uwitwa Denis Omedi, bagura ndetse na Kim Kiwanuka, yewe na Jibril Watara. Izo nkingi za mwamba eshatu bazongeramo. Yewe, buriya bagombaga kuzana Ronald Sekiganda. Bamwe baravuga ati: "Akina rumwe, akina bimwe na Ruwanga, reka tubanze turenge Ruwanga azabanza asohoke, undi abone kuba yakwinjira, ni turebe na saison yuko izaba igenda." Kuko burya bagomba kuzanamo umukaseri. Niho hahandi bamwe wagiye kubona umutoza azanye Pico, avuga ngo azakina gatatu, sibyo? None tukaba ari we mukaseri urimo kujya kuyobora ikipe. Dukomeze. Hanyuma rero ubwo birumvikana ikipe ya APR yagombaga kuza gutangira phase retour ikobana n'igikombe cy'intwari. Murabyibuka abitwa ba Denis Omedi na ba Kim Kiwanuka babanzamo na ba Jibril Watara, ikipe irakina. Vuga ko phase aller APR twayirebaga ko ati: "Aba bakinnyi b'abawinga bayo nta kiri mu kugenda." Nta. Niyongeramo na mutoza yarira ati: "Nta mawinga mfite." Urumva, aba ba Kidibere nta kigenda. Urabizi ko muri press conference avuze ati: "Nabigizemo uruhare kugira ngo birukanwe." Urumva, nabereke ko nta musaruro mufite. Umutoza niwe ubyivugiye, si ubuyobozi buvuga ati: "Twafashe icyemezo" n'ibiki byose. Ubuyobozi icyo bwakoze, bwabonye umutoza atabashaka, avuga ati: "Reka twumvikane mugende mujya gushaka izindi rema." Umutoza wakiza yavuze ati: "Izi rema ni nziza." Si wazishimiye? Arazivuga ati: "Rema mfite aha ngaha noneho ndishimye, ni abakinnyi bari ku rwego rwiza, nabonye banatangiye rwose bari mu mukino wacu bakina." Ndetse ubwo muri iyo ubwo phase aller irangiye, phase retour APR navuga ko yayitangiye neza. Kwese Ndetse ivana 5 mu manota 5 Rayon Sport yayisigaga. Ubwo yanatwaye n'iki gikombe Intwari. cy'ubutwari. Irakina rwose, ubona ko hari uburyo ki hari impinduka yongeyemo zibayeho. Abakinnyi batatu, Watara, abo bawinga babiri b'Abagande. Ariko noneho muri uko guhinduranya abo bakinnyi, muri ubwo buryo kimutoza nawe ajera match, byagaragaye ko haba gutangira muri phase aller no kugeza muri phase retour atari umutoza wo kwizerwa mu buryo bwo kumanaginga ikipe ya APR. Haba squad, haba no kumanaginga imikino ye. APR rero muri uko kurwana, muri uko kuvanamo amanota, igeraho gutya, ubwo turi kwihuta, igera gutya bigera naho yicara ku mwanya wa mbere. Yayikozeho umunsi umwe wa journée imwe. Muri uko kwicara ku mwanya wa mbere ariko ba bandi batakiri muri APR, urumva batagifite akaboko muri APR, ntabwo bigeze gute, ntabwo bigeze babyishimira. Urumva birumvikana. Ariko ubwo wabavuga ko ari abapampe ba mbere uvuga bagiye bajyaga bavugwa, urumva bari wewe n'ubuyobozi nyine Richard wavugaga urumva. Hari n'abandi bari bashatse kuyigumizaho ngo bakomeze bayitsitseho bashaka kwerekana ko bari bari ikibazo. Mbwira muri ibyo bice bibiri nabahe? Ngewe ibyo uri kumbaza by'ibice abantu bo ngenda mbivuga uko biri, abantu bagende babyiyumvira. Ngenda sengeye nda ntugende mbaze. Icyo nkubwiye cyo nuko hari nk'umwe muri bo urumva wagize gutya ikipe ya APR imaze gutakaza, yerekana impamvu nyinshi ngo zatumye APR itakaza, ngo ziri uko ngo itagifite amafaranga ngo yo kugura. Kandi ubwo niwe wari urimo, ari mu bari bashyigikiye mu kugura abakinnyi. Urumva nawe bivugwa ko nawe afite ngo akantu ko kugura abakinnyi, ntumbaza ibyo byose. Mfite kanosiyo. Urumva akavuga ati mu by'ukuri APR rega hari ibintu yajyaga ibona itari kubona byo gutegura, ahubwo niba nabyita bwa sibwa ari ubwo abakomanze basangira kumena ibangara. Oya nta kibazo kuko biraza. Oya ndi kuvuga ngo we abamenye ibanga uko aba yarahabaye nyine yarahabaye nyine abagomba kubwira abandi bantu uti iyo nta igikanganye nta ntari kirimo nta kintu gifite. Kuko mutangazaji nubwo rimwe na rimwe abantu badashaka kumva ukuri cyangwa se bakakwirengagiza, uwo muntu yarashamikiye kuri abo bose nawe yarabazi abo bose yari hose oya abaguraga abakinnyi muri iriya phase ale yarahari ndetse no mu ngendo mwarajyanaga, twaruranaga indege, mwarayuriranaga. Urumva ariko ntago nuri indege nyinshi, iyo waba waruriye yose mwaruriranye. Urumva murayurirana. Yahoraga hafi ya APR, kuvuga ngo yahoraga hafi ya APR ndetse yahoraga hafi n'abaguze abo bakinnyi ba APR, ubwo nawe ubundi yakabaye ari muri ako gatebo kabo. Icyo gihe bari mu murongo mwiza bakirya APR badashobora kuyivuga nabi, nibyo navugaga, ahubwo nge akaba ari nge uvuga ntibisambo mubifate mubikunkumure mubijyane. Icyo gihe yari nge wigarukaho buri gihe, ahubwo batancira akari urutega. Urumva ariko muri iki gihe arayireba muri APR, impamvu ya APR y'iki gihe ngewe iranshimishije. Uti impamvu gushimishije niki? Nuko ibisambo byagiye, ariko bikaba bitaragiye neza, ari bigenda bigaruka gake, ariko bikaba bitaragiye neza, nicyo kimbabaje. Iyo nanjye impamvu nawe ngiye nazuya mugara nyine, niyo mpamvu nanjye nazuye mugara, nuko ibisambo bimwe mbona byagarutse. Urumva mu gihe yari kujya ku murongo ivuga iti twarabyirukanye byagarutse, cyagarutse se mu isura, noneho byagarutse mu isura yo gutesha agaciro ubu buyobozi buriho, bavuga bati ubu buyobozi, basaka kwerekana ko ubu buyobozi buriho budashoboye. Gute rero? Bitewe n'aba bakinnyi bandi baguzwe nabo ko rimwe na rimwe batari kubona umwanya mu mikinire y'umutoza. Denis Omedi warabibonye, Hakimu Kiwanuka, ariko burya rubanda rureba rwo rukabibona ko ari umutoza. None se na Dawuda ko atari gukoreshwa kandi atari yaraguzwe n'ubuyobozi bwacyuye igihe. Urumva undi utari gukoreshwa n'indera Paveri ko atari gukoreshwa, yaraguzwe n'abicyo gihe. Nukuvuga ngo nukuvuga ngo iturufu iri kwifashishwa ni bwa buryo bwo kugira gute, bwo gushaka guconganisha abantu ba APR ngo babone ko ikibazo ari gishya cyangwa se batacyegeka ku mutoza, kandi buri wese abibona ko ikibazo ari umutoza. Jewe Leonidas ibyo uvuga hari aho nkumva koko ufite ukuri. Hari abantu bari gushaka kungonganisha inzego za APR ebyiri, sibyo? Kuko nkuko bivuga hari ababuze inyungu zabo bashaka babona n'ubuyobozi bwaje nibo bareba, sibyo? Bakareba n'ubwagiye wenda hari aho nabo batumvikana, ntabwo ko harimo buryo umuntu yari icye, buryo Leonidas ikintu ari cyawe, hari ibyo ukirinda ukavuga ati sinshaka wenda no kuzagaragara batazavuga iryo bivangira runaka, sibyo? Ariko babandi bashaka kwerekana ikibazo bagashaka kubagonganisha, mwebwe muhugire muri ayo matiku yo kuryana. Urumva? Bati Ntabwo abantu baguzwe kwa Richard bakinishwa wenda kubera abandi baje mu buyobozi, yewe bimwe na mbona babigereka kuri head office, sibyo? Tito niwe ugenga ngo abakinnyi bagomba gukina. Ejo bakongera bakabona ba Umedi bicaye, ba Denis umutoza, none yabyo bivangate bati nanone abo kwa Richard bagarutse. Bati bagarutse. Urumva nibo bari kubwira umutoza wabo ngo akinishe babaswa. Twari twapingaga ku gihe cyabo, sibyo? Indimi ebyiri zikananirwa kumvikana mu ikipe ebyiri, kandi abakinnyi n'ab'ikipe imwe. Ibyo rero reka nkubwire, ibyo bigafasha ba bantu bibaga muri APR, kuko abo bantu bibya APR, kuko abo bantu bibaga muri APR ubu ntibishimiye ko ikipe ya APR igira umusaruro, si byose? Ubu kuri bo APR iramutse ibuze ibikombe byose, bo bavuga batawa banakoma mu mashyi rwose bakishima, kuko ngiye mpamvu kuko urugamba baba barutsinze, bavuga bati twebwe ni twebwe twaguze abakinnyi baratwirukana, none ikipe igize gute ibuze ibikombe. Kuko jewe Leonidas sinza kujya mvuye ngo urumva ejo barabona bavuga ati uwo muntu wenda Eto niwe batungagamo intoki, reka tubivuge, bavuga bati Eto abwira Kavuna ngo bakoreshe gutya na gutya, ugasanga ibyo Kavuna umuntu nawe yishakiye umugati we ibere hariya yajya kubwira kuri ariko ukuntu afunga umutwe. Reka tubanze turebe ikipe ya APR uko yubakitse, ukuntu nyine nibyo nkubwira ni ukugira ngo mukomeze mubagonganishe, byose birashoboka buriya bazakuzacu akabagonganisha bajye mu nyungu, nawe ati nanjye nzabona yanjye wenda bazabirukana bari ngiye ugaruka ngaruye ko barye babwira bavuye ati barabaguza abaswa byagenze gutya, abandi bavuye bati nanjye buri mwese areba inyungu ze muri ibyo ngibyo, areba mu rukundo rwa APR. Ariko mu by'ukuri twese mu by'ukuri umuntu wa nyawe ukunda APR wakabaye areba mu bushishozi, umutoza muri ikipe niwe ufite ikibazo gikomeye, wakabaye ukora analyse, oya niwe usesengurwa, niwe ufite ikibazo gikomeye cyane. Niba kuko jewe ntabwo uzambwira ngo umutoza wa APR gatsindisha APR, niba harakinye umwe mu baguzwe bashya hagakina abandi baguzwe ku ngoma ya Richard, hakaba hari abandi nanone bo ku ngoma ya Richard beza batari gukinishwa, aho ngaho wakabaye usesenguruka ukavuga uti nyamara ikibazo ntabwo kiri kuri aba ngaba b'ubuyobozi bushya, yewe ntikiri kuri aba bakinnyi nabo baguzwe na mbere, ahubwo ikibazo kiri ku muntu bakinisha mu kibuga ubavangavanga, kuko rero niba waratangiye akinisha ba Watara babanuza ba Watara na Omedi na Kiwanuka, sibyo bashya bataguzwe nenda kujya ku ngoma ya Richard, ariko ejo akaza akavuga ati Claude yarasanze mu ikipe, Clement yamusanze mu ikipe, Yunus wabanje mu kibuga yamusanze mu ikipe, Kagege nawe nuko bari baramutije n'umwana w'ikipe wasanze, urumva ubwo Mamadusi niwe mushyashya, urumva Lamine Bano niwe mushyashya nyine, ejo bundi bantu bari bakinnye nge ndi kuvuga ku ba Richard, ku ba Richard nyine bashyashya nyine Mamadusi uraza gusanga ari bo benshi nyine, ntabwo ushaka kuvuga abanyamahanga gusa nyine abanyamahanga n'abanyarwanda reka tubashiremo, hari Mamadusi oya abanyarwanda bo bari bamwe, Arsene nawe mushyiremo ko rero wanjemo nawe bamugereke kuri bo babiri, urumva na Lamine Ba batatu, hanyuma ni batatu gusa, ya ni batatu gusa, ni batatu gusa. Pichu ntago ari uwawe, Pichu ni uwabo, oya ni uwabo, Pichu ntago nuzi ko baramwirukanye se, ni uwabo, we ariko umenya ko bari baramwirukanye, uwabo kuko bari banamuguze n'umwaka ushize, reka mugomeke bari mubareko bari baramwirukanye, babonaga ko nta musaruro afite, barago bari baramwirukanye ko nta musaruro afite, oya ni uwabo, oya mubareko ari mu ngoma nshya yamugaruye, oya ni uwabo, ariko bari baramwirukanye bamugaruye batese mumubareho nyine we yanoka tubabareho, reka noneho tubabareho mumubareho, ariko bari baramwibwiye ati genda mumubareho, wenda yagiye muri niwe si wambwiye ngo muri company y'abatoza, niba yaragiye muri iyo company se botoza, kandi twabonye ko company y'abatoza ari ibisambo, ubwo nyine umutoza nawe n'igisambo cyabo nyine, niyo mpamvu namuhamikiro kandi ubona ntacyo muri APR, kandi abamuzanye nibo bazanye umutoza ubwo n'abakinnyi bamujeho nabo byose barajyana, ubwo nawe ni uwabo. Ubwo rero noneho mu basimbura Rampti ajyamo si uwabo, undi wagiyemo n'indera ni Barafinda, Barafinda we ubwo yarahasanzwe, Mbawoma se yarahasanzwe, Mbawoma nawe ni uwabo, ariko nyine wamubaratse ni uwabo, ni uwabo se si Kiwanuka, n'uri Kiwanuka niwe mushya, none arabashaze kari bake ni uri batatu, abashe ni uri bake ni batatu, hakinnye umwe hasimbura undi, urumva mu gihe muri abo bahasanzwe hakinnye hafi kandi nibo bari benshi, nibo bari benshi, niyo mpamvu nanjye nakubwiraga nti ikibazo ntabwo cyakabaye kiri kuri niba Leonidas ubu tuvugana APR Football Club uretse defense yayo handi tuzi na defense yayo, kandi yagira aho kuja koswa nawe ari yakina, sibyo? Niyo mpamvu nakubwiraga umutoza wayo umuntu ushwanisha abakinnyi cyangwa se umanaginga abakinnyi nabi ni umutoza, nta byakabaye bazwa ku mutwe, nta muntu ujya kubwira ngo ntabwo ukwiriye kujya kubishinja. Umuntu runaka uwo ari we wese, kuko umutoza wa APR Football. Hanyuma rero nanjye reka nkubaze, ninde wifashisha ririya tangazamakuru kugira ngo rigire uwo ritunga agatoki ko ari we uri kujya ukora ibi cyangwa se ibi ngibi? Mbona abanyamakuru ko babuze inyungu zabo muri APR Football Club, sibyo? Bakaba bari hafi, ni ibintu bagenda bagakereya, bagateramo umwuka mubi. Abafanaga abapampe, sibyo, n'abatarafanaga abapampe, ahubwo ugasanga barabateranya nubwo abona n'ikibazo bafitanye, kugira ngo bagire gute? Bacagagurane, bacagagurane, ikipe ibure ibikombe, yongere isakuzwe, bongere bagaruke, bagaruke. Undi uzaza ati batazamvugiriza induru, reka mbanze mbarebe. Urumva, kubera ko ubundi bandi barabwira ati oya mugende, sibyo? Undi uzaza bavugiriza induru, bongere babagaruremo. Ni ukuvuga ngo APR iramutse ibibuze ibikombe bibiri, ni inyungu kuri bariya abanyamakuru bayiryagamo byo kujya babone n'inzira yo kongera gutoboreramo. None se nta handi baba bafite undi handi bagiye bihengekamo kugira ngo batange amakuru? Nta bundi bwami bagiye gukeza wenda bwabayamba buhe? Nyine nagatekereje ko bimutse bagiye nyine nakubwiye ngo cyangwa bagiye bajyanye n'amabanga baryo bamusohora sohora nyine yanyuzaga nibyo bagenda basohora. Nzajya mbacakira mwese. Urumva usanga ari amabanga bashaka kugenda bavuga. Igihe nivugiraga ibyo muri APR njyenyine, urumva njyenyine mvuga ibitagenda neza, ni njyewe wari kwakirizwagaho umuriro. None ubu ngubu abayivugaga neza birirwaga bayitaka, nibo bayimereye nabi. Ubu nibo bayicariye ku cyokezo, nibo bayicariye ku cyokezo. Njyewe hari igihe nzavuga ibintu bikomeye cyane, ariko n'ubundi ndanabivuze. Igihe cya Juvenal ajya gutwara igikombe, umuntu umwe muri aba ngaba bari guhihibikana yaramuhamagaye aramubwira ati icyo gikombe wakirekeye APR, kajya gushaka icy'amahoro, ukajya gushaka icy'amahoro, bari abantu waba ari iki gikombe cyabo. Yigize umusesenguzi wa APR, yari umuntu wa APR bikomeye cyane. Njyewe nkajya nkubita mvuga n'ibintu APR iri gukora ntago bigenda neza, gutegura n'ibiki nkavuga ni bigenda neza. Yari umuteguzi nawe, twahura akavuga ati oya ati APR iri kubikora neza ati, ariko akaba ibyaha biri, akajya kwa Juvenal akamwereka ko ari gukora neza. Juvenal ngo yaragize Kiyovu arimo arayisenya, arimo arabuze biri kwerekana ko Juvenal hari n'ikibazo, ariko akerekana ko Juvenal ari gukora neza. Yarangiza akongera akanamuhamagara ati ariko Juvenal kiriya gikombe wakirekeye, bagasanga baranicara niba barakubwiye ngo umva se, yaramuhamagara ati kiriya gikombe wowe kwambura igikombe abakuru b'ingabo z'igihugu, ubu uri gucokoza ibintu bikomeye, sigaho rekura igikombe. Aramuhamagara, twicaranye n'abantu turavuga tuti se Juvenal iki gikombe urakirekura, aya magambo y'uyu munyamakuru aragukanga. Juvenal aricecekera, ntiyagitubwira ati ngiye gufata izi ngamba cyangwa se ziriya. Mu gitondo tujya kubona tubona ko igikombe kiragiye, kiragiye. Dusigara twibaze ese aya si ya magambo yaturutse kuri wa munyamakuru? Kandi wa munyamakuru yagendanaga nanone na ba bandi bo muri APR babaga bari gushaka icyo gikombe. Ubu ngubu bakaba baragize gute? Barashwaniye, baragize gute? Barashwaniye. Birababaje rero, nongere mbisubiremo, nge nzahora mparanira inyungu, mbungabunga inyungu z'umwuga. Birababaje kuba abanyamakuru bashobora gushwana n'umuntu cyangwa se n'ikipe, hanyuma bya bintu bashwaniyemo bakabijyana mu mwuga, bagashaka kubigereka bakabijyana mu mwuga. Reka nkoresha iyo terime, bya bindi bashwaniyemo mu ikipe za nyungu bashwaniyemo bakazijyana mu mwuga. Tuvuge n'urugero, niba narashwanye n'umuyobozi w'ikipe runaka, uko ugushwana kwanjye bijyanye n'inyungu ntamubonyeho, tuvuge urugero nkunda kuvuga ibya Kiyovu, bati yashwanye na David tukaba twarapfuye amafaranga, tutarapfuye umusaruro mubi wa Kiyovu, urumva? Noneho ngiye nkabijyana nkajya kuvuga ibya David by'umusaruro mubi, ariko atari uko ari wo musaruro mubi afite, ahubwo ari uko twashwaniye iby'amafaranga. Sinzi ni buri kunyumva neza. APR ukaba ushobora kuripotinga ibyayo bitagenda neza, atari uko wifuza kuko bihinduka kubera ko bitagenda neza, ahubwo ari uko wabuzemo amariyo amaramuko. Ibundi icyo ngicyo ngiye nicyo murarwana. Njyewe mu bintu bya mbere Mbaye muri APR, nta muyobozi n'umwe rero mbona ngo natumiye ibi n'ibi, ngo mba muri ibi, ngo Buriya ndivuga Juvenal- ibigwi. Juvenal Oya, APR ni ibintu bituma Juvenal yigeze kumpa agasoko ka Carlsberg. Shaka ukagenda. Agira ngo ndacecetse. Urumva, ndamubwira rero: "Juvenal, Dupfana nubwo aka business gasoko biriya. ukampaye, Ni business. nanjye buri gihe ijwi ryanjye, buri gihe mu gitondo nzibuka namamaza Carlsberg. Ntabwo nguze ngo ibitagenda neza muri iyi Kiyovu Sport ngo Bizajyane nzareke kubishyira nabyo. ahagaragara. Niba unguze gutyo, agasoko kawe kanyarukane." Urumva, dukorana dutyo, ibitagenda neza muri iyo Kiyovu nkabigarukaho, n'ibigenda neza nabyo nkabigarukaho. Urumva, Juvenal tubana dutyo. Leonidas rero, ikintu N'abandi bantu, niba mwanakorana na business, niba hari n'icyo Oya. wakuyemo, gikuremo. Ariko mu gihe utakigikuramo, wijye kubyifashisha nk'iturufu yo gushaka kugisenya. Kugishyira hasi. Koresha ubunyamwuga bwawe, ubagire inama bakosora ibikocamye, utitaye kuri za nyungu utakibonamo. Icyo kintu rwose tujye tucyemeranya. Njyewe mba uko mu giti cyanjye, muri mind yanjye imbwira ko nta bunyamwuga bugomba, nta ubushobozi bwo gukoresha mu itangazamakuru ntabwo umuntu yakabaye abukoresha mu bucuruzi bwe, sibyo? Ngo Ubucuruzi bwawe wabutaka ukoreshe ukundi. Mikoro yawe ntuba ukwiriye kuyicururisha, nicyo ndavuga. Ukaba inyangamugayo kuri mikoro yawe. Nzahora mbivuga. Ariko Ariko n'abandi noneho, n'abandi bagura abakinnyi, cyane cyane abagura abakinnyi mu itangazaji, nawe wigeze ko mugura abakinnyi, nimukore Nanjye nta kipe mu Rwanda nimukore nkorana nayo. Igura ry'abakinnyi Wari wumva igihe kipe mu Rwanda nkorana nayo? Mubikore kinyamwuga, ni cyangwa se ni muba ba agent, umwuga muwureke, mugende musange ba Emifaya, mugende musange ba Karenzi Alex. Uretse kumuserereza. Urunga, mugende mube ba Karenzi Alex, mugende Wakara, mukore nka mugende ba mukubita Emifaya. ibizamini hano muri Ferwafa. Mugende mukore ibizamini, mureke mikoro abanyamakuru mubaharire itangazamakuru, barikore baryungukemo cyangwa se bakeneremo. Urumva? Ariko nunabijyamo uba Oya, umunyamwuga rero. Reka ndangize iri jambo. Abanyamakuru dukenere muri uyu mwuga wacu, dufate nishaka sinzatunga inzu. Hari icyo abantu bakunda kwitwaza ngo nudakora utya ngo ntuzatunga imodoka, nudakora utya ntuzatunga inzu, nudakora utya ntuzagira oya, mureke umwuga w'itangazamakuru tuwukore, tuwukeneremo. N'ubundi byanditswe nk'aho ari amahame muri uyu mwuga w'itangazamakuru, burya ni no ku isi hose ko gukira uri umunyamakuru biba bigoranye, bimeze nk'ibyanditse. Urumva, aho kugira ngo rero abantu bawangize, abashaka gukira nimugende mujye gukora ubwo bwa agent, mugure abakinnyi, mwiba amakipe, tujye tubavuga, mukire nka ba Karenzi Alex, mukire nka ba Emifaya, mukire nka ba Roni Santos wo muri Uganda, niko yitwa harya, mukire nka ba Mujib Kasure aracyakora. Mujibu Kasure ni timu. Ubwo buriya na ba Lawrence Murindwa, mukire nk'abo rwose, ndabibifuriza. N'abandi ba agent, mukire nka ba George Mendez, mukire nka ba Zahavi Pin. Tubone abakinnyi bacu mubajyana. Mukire rwose, muba abakire. Ariko twebwe umwuga w'itangazamakuru twikenere, mwiritike Rayon Sport mu buryo bwo kuyubaka kuko nshaka ko yubakika, mwiritike APR mu buryo nshaka ko yubakika, nkiritike Mukura mu buryo nshaka ko yubakika. Ariko nkiritike Mukura ntashaka kuyisebya kugira ngo kuko itakimpa amaramuko, kuko itakimpa isoko ryo kugura abakinnyi, kuko itakimpa ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi, ibi n'ibi, ABCD, kugira ngo mbe nakira. Umwuga wacu w'itangazamakuru, rwose mbibabwire ubundi akenshi, ndetse noneho mvuge na nawe umunyamakuru muzabone yakize, muzamenye ko ari igisambo. Ndanarangije njyewe. Yararangije. Ndashoje rwose. Aha, Iyi mikoro Leonidas, ntabwo yagukiza. Reka dukorotire. Iyi mikoro yakubeshaho. Ni nko kubona mwarimu wa primaire, ni nko kubona mwarimu wa segonderi ngo yaguze amamodoka. Ubundi Umuvunyi yagakwiriye kuza akajya atubaza n'imitungo yacu aho twayikuye. Urumva, akabaza ati: "Leonidas, ko nzi ko umwuga w'itangazamakuru, amaradiyo ahemba make make cyangwa se binagoranye, Ayandi izi nzu uyinjiriza. wazikuye hehe? Ayandi Uzinjiriza uyinjiriza. hehe? Aho nturi igisambo ntukoresha itangazamakuru mu kwiba? Aho nturi igisambo ntukoresha itangazamakuru mu kugira ishyaka?" N'urugero, niba ndi umunyamakuru wa politiki, wegamiraho iryo shyaka rikaguha amafaranga, aho nturi umunyamakuru w'idini? Ejo bundi nibwo nakoze ikiganiro mvuga ibintu umuntu abanyamakuru bagakwiye kuba twibandaho twese. Aho nturi umunyamakuru ubogamiye ku idini, idini rikaba riguha amafaranga? Aho nturi umunyamakuru ubogamiye ku ikipe, ukaba Uyisahuramo amafaranga. uyisahuramo amafaranga, udakora Fatanya kugira ngo n'abayobozi bawe kugira ngo utazabavuga amabanga yabyo. Yego. Niba uri umunyamakuru muzima rero, rwose muzima muzima muzima, ujye uvuga ikiri ukuri, hanyuma utungwe na mikoro, utungwe nayo wamamaje, utungwe n'izo business wabonye, bose bakureba bakureba mu mutwe wawe rwose. Kandi uzabirebe abanyamakuru bagiye babikora b'abanyamwuga babaho kandi bakabaho mu buryo buringaniye. Ntuzababaza iby'amazu kandi iby'amayetaje, abaho nk'umuntu w'inyangamugayo. Buriya bagatari yagiye ari inyangamugayo kandi yagiye neza. Ntabwo uzabona Marcel, uzamubaza ibyahe Marcel ajya guhibikana, ajya kwishaka kwijandika mu byo kugura abakinnyi. Abanyamakuru benshi ba Kajugiro Sebarinda ari aho ngaho bayibereye mu buzima bwiza kandi butamuteranya na Rwanda. Ndasanga itangazamakuru kazamugiza ku bushobozi bwashaka ajya mu bindi. Ariko gukoresha mikoro ngo ujye kwiba ikipe ngo utake abakinnyi, nzongera mbisubiremo mbivuge, ni Scovia nashaka azamamagaza ariko nzongera mbivuge kandi nzabivuge. Ntawe natunze urutoki, nta nuwo narutunga, ariko dukwiriye gutungwa na mikoro itadutunga. Reka dukore muri iki dore saa 6 zirageze Leonidas. Njyewe mu cyerekezo cyanjye APR Football Club mbona nta kibazo kirimo, haba kubayiyoboye no kubiyoborere. Icyambere niyo media ishaka kuza kubateranya, ishaka kuza kubashira mwuka mubi, muhugire muri ibyo, munanirwe kuba mwatwara igikombe cya shampiyona. Kandi nanone ni munagitwara mukakibura, ibyo nabyo byashoboka nuko mwatangiye nabi. Hari igihe watangiye nabi anasoza nabi, nuko mushobora kuba mwaragerageje kugira ibyo mukosora ariko bikarangira bikocamye kuko byatangiye nabi. Ibyo nabyo mwatangira ibindi bishya by'umwaka utaha, ariko kubereka ko impinduka zabaye zitari zikenewe, impinduka mu buyobozi zitari zikenewe, kongeramo abakinnyi bitari bikenewe, mbese ibyo byose ngo babereke ko ibyo mwakoze ari gapfabusa. Berekane ko icyerekezo mufite kitazagenda, kitazakora iki. Mwebwe murwane, murebe umutoza wanyu buryo mukomeza kuganira, buryo managing izo match, mwabura ibikombe ko nawe yagaragaye ko igikombe gishaka Leonidas nawe akaba afite 11 be tumaze kumenyera, tuvuga ati aba nibo batanga umusaruro muri APR 100% bakabamuha igikombe. Ariko namwe murwane nanone akantu ngashyireho, murwane mutiba, murwane ndakuvuga gushaka igikombe, murwane mutaza n'ibyo by'imiteguro ibe nta kigenda n'abandi, ariko nabo ntibabikore, hanyuma utwara igikombe azagitwara gikwiriye. APR nukibura ukibure nyine, n'ubundi ntabwo ari wowe waremewe ibikombe wenyine. Rayon Sport ni igitware, kandi na APR nawe Rayon Sport ntirangaruka cyitwara, ubwo kigende muri ubwo buryo, ariko mu buryo buciye mu buryo nyakuri, nta n'umwe ucagaguranye n'undi. Ariko ibyo kuza kuvuga ngo operation ngo iyi niyi ngibi nibi nibi byabereye muri APR mbibona ni mu bijya kubihugiramo bababeshya, umuntu ashaka guteranya na mugenzi wawe kugira ngo mujye muhugira muri ibyo guterana amagambo, ntacyo biza kubamarira. No, ibyo ntacyo biza. Niba Rayon Sport baravugaga ngo ikibazo ngo urabona ngo ni Sadati, ariko bamwe bakavuga ati twihagarike umutoza nawe niba hakigenda, bakabahagaritse solution kabitangiye kugaragara kwita kuri Sadati biba bigeze umutoza ndababagarikisha, sibyo? Mureke kureba ibyo ngibyo bye ku mpande by'abanyamakuru bari muri dudududu, sibyo? Bashaka kuzana ibibazo bitarimo byacitse. Kandi na Rayon Sport uwo mutego igihugu amakipe yacu bajya bawugwamo, bakabagwisha muri mutego yavuga bagahamagara, maze ukuntu iradio natwe dukunda guhamagara. Sadati urabivugaho iki? Tadeyo nawe musubize. Sadati yo Tadeyo yagushubije, ongera umubwire. Tadeyo Sadati yongeye yavuze, muhereye mu magambo abakinnyi bananiwe guhemba, ubuse ko babahembye morale ikaba yazamuka. Mwege mu Rwanda no kumutiva ikipe yanyu n'aha ngaho umwe ashobora guhamagara bapampe bavuze ibi Richard nyamuneka umuntu akaba yanditse ngo operation ngo abapampe bishe ikipe, yarararara wagiye ukarwana ibyawe, ikipe umutoza wawe ubona bigaragara ko nabo bapampe yari yarabananiye. Ariko hari igihe mwatsinze umuntu umwe mutsinze Bugesera mbona ngo ntabwo yishimye nyine, ibyo byo kugenda abantu bose ntabwo umutima wawe usa neza, usa kimwe Leonidas, sibyo? Nta mutima w'abantu ntabwo usa kimwe, ariko wowe iyo uri umuyobozi ureba iby'imiyoborere yawe ugashyira ikintu cyawe ku murongo, focus ku murongo. Ntabwo uzambwira ngo umukinnyi wa APR ngo bamubwiye ngo yitsindishe, urumva ngo yariye ruswa ahembwe 100 miliyoni imwe, iyo umuntu yamuzaniye nawe miliyoni. Oya, n'ubushobozi buke bw'abatoza buraho, urumva? Ntabwo uzavuga ngo bamagaye ngo president ngo atsindishe APR ngo bazamwirukana ngo bamwe mu 800, kandi umaze kuvuga ko contrat nadatwara ibikombe bibiri, urumva? Bazamwirukana n'ubundi. Uretse abyanga ibyo bitokombe w'umutoza arabyanze, ariko ni ubushobozi bwe buke. Rero tubirebere muri solution, mureke APR kwitera ngo namwe mwitere, murebe focus ku gikombe, mukora inama n'abakinyi banyu n'umutoza wanyu, mutegure umukino ku mukino. Ibindi igikombe ni cyiza muzagishimira, Nicyanga nyine ubwo ni nirwo ruhare rwanyu, nirwo Njye nakubwiye ngo ubushobozi bwanyu umupira buzabugeza. ndawukunda. Ubu ngubu nk'ejo bundi Rayon Sport itakaje, bareba uwo Bahita bashaka kubyegekaho. Bati Sadati yaduteguye, bati itangazamakuru APR yaba itagize ngo Kavuna ngo niyumvikane nama. Bagahamagara. Ejo ati Neto ngo uyu ngubu yavanyemo akarenge bamwirukanye. Bati Gacinya ni we udutanze. Umupira wacu ngo n'abapampe bayutsindishe, ibyo bizahora gute? Umupira wacu kuwushyira ku murongo biragoye. Mugabanye murebe biri focus, ariko abantu natwe tugabanye inda nini. Urumva umuntu abe mu kintu kuko agomba kukibamo. Kipe nitsindwe ngo ushaka kuwegekaho. Uyu mwuga wo rwose njyewe nzahora nkuvuga, nimushaka muzamvugiriza induru cyangwa munyamagane, nzahora nkurwanaho ugomba gukorwa nkuko wagakozwe. Abantu mikoro ntikoreshwe nk'iturufu yo kujya kuhahisha mu ikipe, yo kujya guhahisha muri APR, nzabavuga guhahisha muri Rayon, nzabavuga guhahisha muri Mukura, nzabavuga kugira ngo itangazamakuru ni icyawe cyangwa ni niyo cyaba icyawe kandi. Ariko ibyo kuza kuvuga ngo operation ngo.